munsi mari ifite ibishitsi kazungu twabikomozaga mu kanya tubigana mu gikari twibukiranye ko ifite abantu anta na kazungu Musa Marega Musa Marega ikizina nka Musa Jenepo byo muri Southampton mwinga nkunda cyane Musa Southampton ifite Yves Bissouma nabi na Alcantara birambabaza cyane eh amukinira nabi bakinaga na Liverpool anavana mu kibuga rwose arira Musa Jenepo kiniwe nabi cyane na Alcantara ariko Marini kimwe mu bihugu bya West Africa ntiyatwara kandi nari mwe ariko ntabwo ibayoroshye ifite ikipe ikomeye bafite abakinnyi benshi babafite amateka ko yigeze kudutsindira Kigali bibiri kimwe amatu haidara wo muri Leipzig uramuzi umwirabura kina hagati y'umuhanga nawe ni uwabo ariyo mpamvu nakubwiraga rero ngo kumbwira ngo mborenga ngo adahari ko hari igihe tugera tukayoba amahirwe menshi ni ukudutera iyo navuga ngo ese igihe yari ahari ko amavubi atayabura mu kudutsindwa niyo mpamvu navuga ngo rero uyu munsi bishobotse abakinnyi mape na AS Kigali nibabareke bakora imyiteguro yabo natwe dukoreshe abahari kipe y'igihugu ntigira kuba ngo kanaka ngo adahari nta uwo mukinnyi nkawe dufite uyu munsi cyane ibyo kera byabaga tete Jimmy oya nta mukinnyi ndasimbura udahari kabisa niba reka agera hero ku gitego ryari mu kipe nkuru aje nakera nta mukinnyi atabanza Jacques mu kipe nkuru agihero ka ryari se wa mugana hero ku gitego ryari nta mukinnyi ngenderwaho dufite ntawe buri makini abakinnyi dufite barasimburwa kagere twibukiranye mu ikipe nkuru gushaka tike kujya muri kantu aheruka gutsinda kuri Central Africa niba igitego aheruka hafira Central Africa ihuye igitonganya bibiri bibiri si honye ni tuyisenge Jacques byombi byombi tuyisenge ubwa mugati aheruka igitego rya Jacques ni nabwo tuyisenge nawe aheruka mu kitego ashaka ko aheruka igitego kuri match iyo ya Guinea n'ubundi navugaga rega y'inyamirambo turebe neza Guinea ni tuyisenge Guinea ni tuyisingari we yagitsinze kuri dutsindwa bibiri kimwe na Cote d'Ivoire nayo ibaze aciye imigi ariko kuba kanaka nataza kanaka nta mukinnyi ndasimburwa tudafite abakinnyi dufite bose barasimburwa n'abasanzwe mu magambo asobanutse n'abasanzwe niyo mpamvu rero kumbwira ngo tuyisenge ngo narage ngo badahari ngo na twavugaga babiri ariko rage ni umukinnyi wa APR wenda ushobora kuguma hano tubizi reka tuvuge batatu bashobora kubanza mu ba APR sibyo mborenga rage na tuyisenge bashobora gusimburwa n'abandi kandi bakabanzamo bagakina neza ushatse wafata rage ashobora gusimburwa na Bertrand Dukunda kagera kanyura iburyo nko kuri karindwi sugira ku icyenda Bertrand cumi na rimwe kipe gakina ntacyo gihari noneho icyo gihe wasimbuye rage mu mavubi ari wose akaba ariko ntebe y'abasimbura uwasimbuye Mugunga Yves Danu Sengimana akaba ariko ntebe y'abasimbura kandi amavubi niba ari ugutsinda yatsinda ariko icyo kumbwira ngo hari umukinnyi ngo nakorwaho ngo abuze oya mu mavubi nawe ntawe rwose na gihari twavugaga akina i Burayi ye nabo basarumu barwatubyaye nabo barasimburwa nta mukinnyi nasimburwa mu mavubi nawe uba ngo niba adahari ngo twatsindwa ntawe uhari bose ni bamwe bose ni bamwe bose ni bamwe Faustin urwego rwabo ni rumwe ntabwo dushaka kubura umukinnyi ngo nijya bagatete Jimmy bamuti niba adahari Olivier adahari ku munani ni ibibazo ibyo bintu ntabihari uyu munsi ko bavuga ngo amavubi adafite gatete na Olivier cyangwa katawuti muri defense gatawuti na kuri gatanu Kalisa Claude nabizagwira kuri kane bari abakinnyi bose bangombwa na ntaganda kuri gatatu cyangwa ngo umuzamu Muhamudu ntahari igikuba kiracika uyu munsi abakinnyi dufite bose ku rwego rumwe baba bakinnyi Burayi baba bakina mu Rwanda bari ku rwego rumwe yasimbura undi niyo mpamvu rero bareha guteza ibibazo amakipe arimo kwitegura kuzadusohokera bareha kubashyira mu myiteguro itari yo niba AS Kigali cyangwa APR ivuga iti jyewe turimo kubona amakipe ya Tanzania arimo kujya hanze sema na Yanga Maroc ariko Zambia nako azamu nayo ihora n'insina ngufi ngo igiye ndora Zambia bajya gukora muri Zambia sina Afrika y'epfo Zambia si ubwo agashya gahari Zambia na kane none se ubundi bazatwara igikombe kazuba byose ni kimwe ntacyo bazakora n'ubundi uzi ko bazamye wara y'epfo byo rwose wara n'insina ntacyo bazakora kandi barusha amafaranga he ibarusha amafaranga kabisa ndatungwe ngo bagiye ngo kwitegura ndora munsi APR na AS Kigali nibabarekere mu myiteguro yabo buri muntu yitegura uko abyumva n'uko abishaka n'amavubi nayo yitegura ku rundi ruhande kugira ngo hatazaba urwitwazo atake wayigezeho harya atake twayishoje twayisoje ikipe y'igihugu twanayivuyeho ubwo ni ibyo ngiye byo kuri Ferwafa ntabwo baragenda
baracyari kuri Ferwafa. Baracyari kuri Ferwafa bipimisha COVID. Hanyuma ni basoza mu kanya nibwo bari wite bufata Rutema ubutaka ya bisi berekeza kuri Saint Famille hano mu mugi nubundi. Nubwo ntibagiye kure kwa babagiye nyamira mu myitozo. Na amasegonda rwose. Ariko se mu cyangwa ku mahoro hubwo. Ntibazakina kubatse busanzwe se Maroc na Maroc ni artificial ni ubwatsi buri natirele. Ntabwo ari artificial. Ubwo bagomba kwitoreza ku mahoro. Nibyo kabisa. Kubera ko match bazakina ku ntunzo. Cyane. Nibyo ngibyo. Nibyo hanyuma ubwikipe y'igihugu reka tubihuze na ikipe y'igihugu. Nuko kazungu inkuru nziza abakinyi barawe bahawe buri wese miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda mu bari bari muri cane kuri konti yageze ariko amafaranga yatinze urumva kafu yatinze kuyatanga eh kafu ni yatinze kuyatanga icya kabiri nono abatoza batanu ah ubusobanuro neza mukuru y'igihugu bera bahaye ndi imbere miliyoni 5 nazo zari 5 wabonye izindi 5 ni 10 babonye izindi 5 ni 1 ariko nazo baraki na amafaranga meza yo gusiga mu rugo kazo hanyuma abatoza barimo Mashami Vincent barimo Antoine Rutsindura Mabombe mujyana mu tekinike wabo barimo Alec Irasa barimo Thomas Higiro barimo na Lumumba Sostene buri wese abonye miliyoni 5 aba doctor bose kuva kuri Dr. Rutamu ukajya ku bandi ba doctor kaza kuri ushinzwe kongera imbaraga se kutamuvuze w'imbaraga mwambari Serge wari muri aba ngaba ba doctor ari muri miliyoni 3 doctor mwambari préparateur physique du mwambari miliyoni 3 hanyuma ba doctor ko ari batatu miliyoni ni 4 rujugiro rujugiro miliyoni 3 ziwa ziri araziryamanye media office rwa Noza Sabiti miliyoni 3 ziwe team Noza Felix Felix Securite na wafite 3 ziwe team manager na Emery wari wabaye advance but team manager nawe ni 3 na Emery wagiye mbere tupeye kuri video se ntacyo kinyo miliyoni 3 wa mu cameraman wa undi wa analiza video bita Samu video analyst nawe miliyoni 3 ziwe bivuze ngo buri wese muri aba bandi batarabotoza batanu ni miliyoni 6 ziteranyije nizo nyakuba president wa Republika bahaye ubwo ayo mafaranga ari kwereka mu Rwanda ntihabuze amafaranga amavubi ntabwo yabuze amafaranga habuze umusaruro rwose niba ayo mafaranga bayabonye kuba bageze muri kimwe cy'akane iyo bagera muri kimwe cy'akabiri cyangwa finale byari kugenda bite ubwatsi Faustin cyangwa iyo bazana igikombe turabwo ngo bagera iyo bazana igikombe ikipe igomba kujya mu marushanwa ishaka igikombe iyo bazana igikombe urumva bari kubona ngaya yari kuba menshi cyane kubwawe ni batsinde faranga rirahari ntabwo amafaranga yabuze ko ni ukuri turi mu gihugu cyabuze umusaruro byari ndo kubeshya ngo reka mu Rwanda ngo ntabwo abanyarwanda bakunda umupira ni ndo kubeshya Rayon Sports abantu bajya kuyakira saa 10 z'ijoro bakuzura Stade Regional saa 10 butaracya umbwira ngo abantu ngo ntibakunda umupira kabisa barawubuze ahubwo babuze uyu munsi ya peri ya Gikanombe yageze mu matsinda kuyakira ntibyagorana ubwatsi bwa mena ariko imyitozo y'i Kigali yo biraciriritse 100,000 ku muntu witabiriye uwo bahamagaye w'i Kigali muri aba 25 uri wese ni notice oya wibimbwira ibyo nibyo nabyo byisha ahubwo bazara ahubwo ayo ni wagakwiye kugenda gakina ese ntibarya nibanayakureho bashira amafaranga y'umuntu uzafata indege agenda none saba pro nabura bahamagara gutyo baze gutyo nabo basubira gutyo ariko uzi ko mu bindi bihugu ntabwo aba pro naje kumenya ko ari makara kumwambara w'ikipe y'igihugu cy'ambere sa amafaranga na Uganda uzabaza hari amafaranga babaha imyitozo nayo babaha babaha urugendo uzagenda muri 23 ibyo binyugo urutura 39 ngo nakibaza umukinnyi ubwa ubwe yishimira ko yahamagaye ngo niyatagenda ngo azahagwa amafaranga y'imyitozo ibyo ntago bibaho 14 bazahabwa 500,000 baba pro abandi bahabwa 100,000 impamvu moto ushobora no kwibaza uti kuki barundamo abakinnyi bangana nayo mafaranga nabo ngo bayakenyererwe ngo mino kurasa Uganda ni nayo mpamvu ikipe itinda gutangira imyitozo tukibaza ngo harimo ibiki wabona minisiteri ireba ataba abantu 39 nabiki amafaranga menshi aragenda kabisa kurira indege buri wese ni sense 39 kubije 100,000 wumve abantu 39 ngo ku myitozo kutabaraho ibyo barya kutabaraho pro 14 nabese ubwo ari kintu yo bazi gutegeka yabare yabare neza ibyumba by'abantu 14 ushyiraho na staff na staff fata 14 staff nabona abantu 10 ariko fata ibyumba by'abakiri 39 ibyumba nabyo biriyongera nuko mu ministeri ishyura amafaranga menshi takiciye ureba igihe bajya kumara muri kampu kuko niba arabakinnyi 30 ni ibyumba 15 ko ni babiri babiri mu cyumba ko buri cyumba kiba gifite 5 na 2 abakinnyi 30 ni ibyumba 15 ariko niba abaye 39 ni ibyumba 20 urumva ibyumba 5 byongeyeho
bya hoteli ni byinshi buri munsi amafaranga ministeri yishyura asohoka ni menshi so ubwo nibyo